Gihogwe Secondary School inkuru nziza ni ishuri ryisumbuye ryatangiye mu mwaka w'2008 riherereye mu murenge wa Jari mu mujyi wa Kigali. Mu myaka 9 ishuri rimaze kwesa imihigo. Mu rwego rwo kwidagadura, ishuri ryateguye Talent Show, igitaramo cyo kwerekana impano zitandukanye z'abanyeshuri b'iki kigo. Iki gikorwa cyitabiriwe n'ababyeyi, abayobozi b'iki kigo, abarimu, abanyamakuru ndetse n'ikigo cyigisha ibijyanye na film cyitwa Mupass Film School. Uyu ni umunsi ukomeye ku muryango wose w'iki kigo Gihogwe Secondary School inkuru nziza, kuko hagaragaramo impano abanyeshuri bafite, ariko kandi bigatuma ababyeyi muri rusange bamenya ubushobozi bw'abana babo. Mu ijambo ry'umukuru w'iki kigo Madame Mukishimana Rosine yahaye ikaze abitabiriye ibi birori, aha ni ikaze ikigo cyigisha gutunganya ibijyanye n'amashusho Mupass Film Academy. Umuyobozi Mupass Film Academy yahaye abanyeshuri amahirwe yo kuza kwiga hanyuma barangiza bagahabwa akazi muri iki kigo. Ndaza gusa umuyobozi w'ikigo wenda aranza serisa bazashaka rwose bazaze tuvugane ku mashuri kwiga ibintu mu kiruhuko cyangwa se na nyuma ya turongo. Yababwiye kandi ko umwuga wo gutunganya amashusho n'amajwi ari umwuga utanga amafaranga ku buryo bwihuse. Ati ni ngombwa gukira hakiri kare. Aba banyeshuri bagaragaje impano nyinshi zitandukanye. Aha twavuga nko gusoma amakuru, nta gushidikanya bazavamo abanyamakuru b'umwuga. Amakuru yacu turamugira tuyanyarukire hanze y'u Rwanda, ariko nahindi nkuru yihagaze cyane cyangwa se iyo turavuga hanze y'u Rwanda ni ishyingurwa rya Muhammad Ali. Bagaragaje n'ubwenge budasanzwe aho basubizaga ibibazo bitandukanye mu byo biga. Aha bakaba bari imbere y'abanyeshuri bagenzi babo. Ibi kandi bikaba bigaragaza ko bahabwa uburezi bufite ireme. Bakomeje kugaragaza impano zitandukanye mu buzima, baririmba indirimbo zitandukanye kandi zashimishije abanyeshuri bagenzi babo ndetse n'abari bitabiriye uwo muhango. Aba banyeshuri bagaragaje ko bafite ubumenyi bushobora kuzabatunga babukoresheje neza. Uyu muhango warangiye bose bifuza ko bakomeza, kuko ari isura nziza y'ikigo Gihogwe Secondary School inkuru nziza.